Bajyaga banandabura rero ku tuntu tw'uturaka, none nta muntu ukindabura. Ariko abantu barantakarije icyizere, none nateye ibitoki. Noneho. I don't want peace. Ntabwo bikinkwira ahe banasha ubukene bungeze neza neza, bungeze aho umwanzi ashaka ndaga se. Ubu nzabigenza ntera? Iyo nicaye rero nta n'ibitekerezo mba mfite, nabyo yabyicaye hari wagira ngo mba nabikandagiye. Mpaguruke njye kureba ukuntu nashaka amarangi. Gamenye ako kantu ni kabi, kibaye ikigoryi noneho walata kibaye. Turiga ubusa burayi ako nkamwe mwamurenzukisha, ubundi muraza mukabona umuntu byamucanze, wowe uza umusuhuza mwibwiresha ubusa, genda uzajya ujya. Turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Kundi wowe wamvuye imbere ntari nanagukuramo imboni mani. Wowe unyasamira, wowe urozwe n'ibiki wakina? Wowe uraza hano ku muhanda akazi kari kwimena. Utabeshya se mani, akazi kari kwimena mani? Akazi ko karahari. Utabeshya se, ahubwo twagenda ugahita ukanyereka mani nkagakurikirana. Akazi ko ni Mani umusa, ahubwo mbwira kubita ubangura, dore n'amara nyatwaye mu ntoki uri kubibona nawe, ahubwo tangira umbwire. Rero uri kumva iyo job ngiye kukurangira, ngiye kugenda ahantu ku muhanda wigira nyine nk'umuntu wateze akaboko kandi ibiciro biraboneka. Ahubwo umusa, ako kantu ni sawa mani, niwere mani, niwere, ahubwo icyo tugakurikirana. Ahubwo tugende ruzungu. Nka gutyo, nka gutyo. Mbali nanga kasongo mbona we songa libala oye. God have mercy upon us. Songo mbona wewe mbona wewe mobali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala oye. God have mercy upon us. Cya gisambo mwagifashe, abantu babigeze abatekamitwe ku mihanda. Alo, ubu nyihanganiye gato, hari umuntu mbonye ku muhanda, ndabona ari umwe muri bya bisambo njya numva bavuga. Maye nka kibaye ikigoryi noneho walata ndakibaje, kimbuye kibwira ngo cyangwa ngo mu cyongereza no kireba ikintu Kuva ryari cy'igitero. Ubu si wowe bajya bavuga wigwa hano ku muhanda? Kuva ryari wigwa hano ku muhanda? Ntabwo uri muzima, si byo muba mwigera sha? Sinde uri muzima kura mu buryo babandi batekamutwe numva bavuga ku muhanda, mwebwe mwicaye hano. We tugende vuba, haguruka tugende gusobanura ukuntu mwebwe hano ku Data muhanda. turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Tugende vuba. Wa mutipe mani menya zari ihari mani cyane naye yakoresha abatipe mani bagiye bamuha uriya mujama mani, ahubwo ataza kungavura mani, uriya bagiye bamuha uriya kanzege kumureba mani, kanzege kumureba ukuntu yabikurikirana. Ngwino tugende. Wambabare, mbabarira rwose. Ngwino tugende. Mbabarira. Mva musa rwose, bya boro ntibyacemo mani, amafaranga nizere ko yabonye mani. Uyu nguyu se wavuye he? Muraziranye? Uyu niwe twapanganye umupangu. Kumbe mwese mwaba muri kumwe, muhagarare hano. Njyewe. Uyu niwe mwaba mufitanye imipango? Yego. Reka, njye nziranye nawe, njye Ceceka sha. njye nziranye nawe. Ubusore akuyobewe. Reka, ni n'ubwa mbere mubonye. Nose kuki uje umuhamagara? Ubu nanamukoza n'uruki kugira ngo ahite amenya ko Oya, kuki uje tutanaziranye. umuhamagara? Ntabwo muziranye. Wapi, ni n'ubwa mbere mubonye njye mwese. Njye ntabwo ari wowe twapanganye amafaranga, ukambwira ngo njye kwigira umuntu wacitse akaboko ngo turayagabana. Ese man, ashwi, nta nubwo nkuzi we. Ubundi se twapanganye umupango, njye nivire hirya man. Go inside this place. Twagiye aho ngaho, ngwino tugende mwese mbajyana. Ubu ngubu mwese nta muntu muri kumwe. Tugende. Amaye, uramenye ako kantu ni kabi.